Kenga niende. Reka mwumve ijambo yavuze ari kubwira abari bavumirivu. Aja wengi zaidi kati yenu ameshindwa kuvumilia na wakatoroka. Nabaza hao ni wa aha ndagira ngo mbumvishe Makenga ari ku motiva ingabo zimaze zigiye gupasinga. Noneho mu mwumve ese ubundi ni muntu ki avuga ate? Nguwo rero mu mwumve neza. Akena waza kama najua ambaye kuma waleta watarudi hapa ndio hivyo na mkiwakuta kwenye mnaenda vijijini au kwa unit ambao wametorokea ndani mwaleze warudi hapa na wahudhurie mafunzo na wamalize tunakubaliana mafunzo ambayo mmefanya hapa itasaidia nini binafsi itasaidia wenzenu askari ambao mtakuta huko itasaidia chama ya M23 na itasaidia wakongomani wote kwa ujumla na nchi yote ya Kongo. Tunakubaliana? Ndio pande. Mstoke hapa kufika huku mfanye tofauti na vile mmejifunza hapa. Unanisikia? Ndio pande. Kazi nyingi imefanywa na wenzenu ambao mtakuta huko, wamefanya kazi ya kutosha. Nguvu za adui zimeisha. Wamefanya kazi ya ndagira ngo mwumva kaka. Nguvu za adui zimeisha. Arabwira makuru atati aho mugiye muzitware neza mugomba kwerekana itandukaniro na rihambaye nabo mu Rwanda ati kindi kandi mubwira bagiye batoroka bakaje mu unit batarangije training bongere bagaruke kandi mugomba kwerekana itandukaniro rihambaye ati kandi imbaraga z'umwanzi zimaze kugabanuka cyangwa se imbaraga za adui zimaze kugabanuka izi maeneo zote munaona ilikuwa adui lakini ametumia nguvu nyingi sana na ilikuwa baki nguvu zao ndio zikuje waweza kwenda kwa step nyingine. Hivi ati aha hose mureba hari intera hamwe hari adui cyangwa se hari umwanzi ati yakoresheje imbaraga zose zishoboka ariko byaramunani yaratsindwa ati rero ngubu mufashe indi ntera funzo ndagira ngo tujya kinjasa turakubariana yeah, ngo tayari yeah, ngo vuzo ndiye ko nategemea ndiye ko nasubiri baraga zanyu zutwara dutegereje askari wenzenu bamu takuta huko amefanya kazi zaidi kazi kubwa sana na watafurahi akoze akazi gakomeye kandi nabo nabazishima kazi ambayo mwenda kufanya kazi mugiye gukora ni kazi ambayo naomba uvumilivu maana ni kazi ambayo naomba kujitoa sacrifice na kazi gakasa kazi ambayo naomba discipline hali ya juu na kazi gakasa discipline hali ya juu unanisikia atwatumwe mwende kurep kuviona ngo tubatumye kujya kuri kwiba tubatumye kujya kwiba wende mukwe tofauti na enemy mwanisikia tunapiganisha adui lazima tukwe tofauti na adui ndio hivyo tugomba kutandukana na wao turwana nabo tunapigana ili mabadiliko ikuwe kwa hii nchi na mabadiliko hiyo lazima itokee kwetu mwanisikia askari lazima tuwe mfano kwa hii nchi yetu yote mabadiliko. Umenielewa? So mimi namaliza. Ibazo ibazo bindi briefing zingine mtazipata kwenye mtaenda. Viongozi wao wanapanda kuatia kama unit na kuwaelezea kwenye mtaenda. Zaidi mtajua huko. Unanisikia? Hii passport yenu tumeipatia nguvu sana. Yaani imefurahisha watu wengi sana. Na hata wapolisia wenu wa M23 wamekuja ili kusimamia pasauti ya kwenu. Yeka na kosa ya hawe imbaraga likomecha. Turumvikane. Sa nimugende umugende mujye gukora itandukanye n'ibyo twakekamo. Tunategemea ndani kazi muhimu sana. Musifanye tofauti na yenyewe tunategemea. Ndio hivyo. Ugwa polisi muzaga namuba amenya buhoro buhoro amuzaga namuba rawo mu kazi. Muzaga mukorana na polisi banyu ba M23 mugomba kububaha. Kwa kufasha mu kazi kuko nabari hamwe natwe mu byose turi gukora hano mu gihugu turakubaliana na kuna wengine ambao wataanza kosi kesho asubuhi wako hapa nao naanza wataanza asubuhi na bongere bazasanga yengera nga mugiye ili kazi tuikimbiza haraka sana na tuondoe adui tunakubaliana ngira ngo na mwumvishaga uyu mugabo ni muntu ki mbere yuko tugira indi ndirimbo dushyiraho ikubita gisegeti hasi ndabizi hobe akakajwe kaba kari kukuryohera noneho uyu mugabo ubundi ni muntu ki
Ese uyu mugabo wananiye isi n'amahanga akajujubya leta ya Gisegeti amaze imyaka ingahe mu gisirikare? Amakuru atugeraho avuga yuko neza neza uyu mugabo kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda niho ya joininze igisirikare cyahoze cyitwa RPA, Armée Patriotique du Rwanda. Ni ukuvuga ngo Rwanda Patriotic Front. Uyu munsi amaze kuzuza imyaka mirongo itatu n'ine mu gisirikare. Mushobora kwibaza ati se uyu mugabo kubera iki akomeza ahangana isi ikaba yaramunaniwe? Ese ni ukumenya kurwana kurusha abandi? Ese ni igisirikare azi kurusha icy'abandi? Ese ingabo zirenga ibihumbi magana z'Abanyekongo ukubitaho abamerisenere, ugakubitaho Sadeke, ugakubitaho abazarendo, abaturage bahawe imbunda, ukongeramo interahamwe, kuki birunda ku gisirikare kiyobowe na Afande General Makenga? Ntibagishoboye. Ni igisirikare koko kigwanywa? Ese n'imyitozo cyabonye ihambaye kurusha abandi? Ese ko haje ingabo tuzi neza ko zibarusha umwitozo, ese ubundi bipfira hehe ngo izo ngabo ntizibaneshe? Ndagira ngo mbabwire ko mubyibuke uyu amaze mu gisirikare imyaka mirongo itatu n'ine. Muri iyo myaka mirongo itatu n'ine ubwo ntabwo dushyizemo impfu yasimbutse, ntidushyizemo intambara yarwanye, ntidushyizemo amagereza yafunzwe, ntidushyizemo ihohoterwa yahuye naryo, ntidushyizemo akababaro n'akarengane yahuye nako, ntidushyizemo ibyo byose. Ariko uyu mugabo afunga umukandara aravuga ati ariko mu myaka mirongo itatu n'ine kuva muri mirongo icyenda ndi mu gisirikare kugeza uyu munsi nyoboye inyeshyamba, ntabwo byigeze bigendekera neza ubwoko bwacu. Ese ubwoko bw'uyu mugabo ni ubuhe nk'uko bamwe babivuga? Ese ni umututsi, ni umuhutu, cyangwa ni umukongomani? Ubwoko bw'uyu mugabo nta bundi ni umukongomani, kubera ko nyuma yo gusuzuma bamaze kureba yuko iby'amoko bidusenya baravuze bati koze iduhagurukije ni iy'abakongomani. Nta muhutu rero, nta mututsi, nta mundandi, nta mushi, nta munyanga, nta murega, nta mutembo, nta muhavu, nta munyintu, nta mubembe, abo bose babaye abakongomani. Nabaravuga ati ariko nubwo batuvangura bakavuga yuko turi Abanyarwanda, ariko nzarwana kugeza ku munota wa nyuma impunzi zirenga ibihumbi ijana na mirongo itanu ziri mu karere byonyine ubaze mu Rwanda zitashye. Ukongeraho izo mu Buganda, ukongeraho South Africa, ukongeraho Tanzania, ukongeraho muri Kenya, ukongeraho Ethiopia, ukongeraho n'ahandi, nta gihugu ku isi tudafitemo impunzi kugeza uyu munsi. Umugabo rero witwa Gisegeti abyuka yanyoye byeri amaze gusinda amafaranga, ageretse akaguru ku kandi, umutima umumereye nabi, kanseri yo mu gifu iri kumurya, abona abagabo bamugira inama baramubwira bati urya rero kugira ngo wikize aba bantu ntitukababone burundu nuko wabita abateroriste. Iryo ni ijambo nta makuru nakiriye yatanzwe, ni igitekerezo cyatanzwe n'umugabo uri muri gereza wakoreye leta cyane, wari warambuye abaturage pariseri zabo akazicukuramo amabuye y'agaciro, ni umugabo bita Mwangacucu, mujya mwumva abandi muramuzi. Amaze kubagira inama yuko bahindura strategy, abagira inama yuko bagomba kubita abateroriste, bamara kubita abateroriste kwa ari bwo buryo bwiza, yarazi ngo azaguma muri leta wenyine ntibyamuhira. Mwibuke uyu mugabo azanye iki gitekerezo agihereje ba Muyaya na ba Gisegeti, kandi uyu mugabo yageze muri leta ari CNDP imugejejemo, kubera nyuma y'amasezerano yasinywe mu bihumbi bibiri n'icyenda tariki makumyabiri n'eshatu z'ukwa gatatu,
CNDP yagombaga guhita yemerwa nk'ishyaka barayemeye umukandida batanze wa mbere bari baratanze abakandida ngira ngo niba nibuka neza ni batatu bari baratanze mwanga cucu batanga uwo bita mbanza rubabaza batanga nandera sindi kwibuka nundi ngira ngo uwa pasinze amatora ni mwanga cucu ariko ubwo yari yaramaze kwigarurira ibinombe by'abaturage yarabyigaruriye uyu mugabo wese yari mu ntuki naho yari amaze guhunga avuye muri Amerika mugende mu musacinge ntabwo ndi gusebanya mwa bagabo mwe munyihanganire murumuna we Benon ndabizi wihangane kenshi uri gukurikirana izi space nawe urabizi ko mukuru wawe ariwe wazanye iyi ide noneho uyu mwanga cucu mugende mu musacinge muri Google muraza gusanga nubundi yarakurikiranweho ibyaha by'ubusambo hano muri Amerika by'imisoro atasoze mwanga cucu mwanga cucu Edward uyu ni mwene hizi akabavuka mu bapasiteri ariko ubusambo bwaranze yanga gukurikiza umutima wa se wari warabaye umupasiteri azwi cyane mu by'Imana hanyuma yitwikira iryo zina ariyamamaza baramutora agezaho ahemba community kuyigambanira no kuyaka amasambu yayo uyu mugabo yavutse ahagana mu mwaka w'1953 uyu munsi yujuje imyaka 70 ngira ngo muze kubara neza ngira ngo muze kumureba mu murebe neza uyu ngira ngo amafaranga bamwishyuzaga muraza kuyareba yafunzwe hari mu kwezi kwa gatatu tariki ya mbere 2023 Kinshasa hanyuma arafungwa ndi gushaka neza ahantu bavuze yanyereje imisoro niho ndi gushaka ko ni ibintu byinshi n'ibinyandiko byinshi cyane bavuga ku buzima bwa mwanga cucu aho yanyereje imisoro menyere muri state ya Maryland Amerika yaramukurikiranaga mu misoro ariko yafunzwe atayishyuye okay reka dukomeze rero ntagarewe nashatse kuvuga ahubwo nashakaga kuvuga ko udashobora kugambanira ubwoko bw'Imana ngo wowe usigare urabanza ugasafaringa ukabura n'umwe kuvugira advocacy gakorwa ntagira uvuga bene nyoko akaba aribo bavuga cyane bakamera nk'incike nyine bihita bikwereka uko wanywanya umugabo mbwa nkwana nimbwa umugabo w'umugabo akanywana n'umugabo n'abagabo nose ntubyumva wowe ako ntago umututsi beno ni ntunyumve ntago umututsi ariko nyine ubwo zihita tubona we yanywanye nabo yes ubwo turikomereje rero